Abasore mwabayemo ntibakuzakinisha uwo si njye uri kunyumva. Ubwo bubwa bwanyu ubundi mwabaye mute? Wowe Ntabwo ari uyu, ntabwo ari njye. Udutera inda wiha agaciro, ntabyo uzi. Kosa ni iryawe. Sure. Nayibagiwe kandi nurumva naje nayirukanka, ntabwo nashobora gusubiza. Umuvango ngewe telefone yanjye bayibagiriwe, ariko nyine numva naje nibuka. Ubona wibagirwa mu rugo bikaguma saa 7 bakageza saa 11. Nyine ariko mbabarire, nanjye sinzi. Izo mbabazi zihoraho zihoraho zayo, maze kurambirwa ibintu byawe wanjye nta gahunda ugira. Banzisuje. Wajya uba umuntu mukuru. Ntabwo nzongera. Songere sene wowe muri ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Iyi ndirimbo njyewe maze kuyirambirwa, maze kuyirambirwa. Ndakubabarira iki se umaze kuyirambirwa? Ejo, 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 no bihoraho gutya. Basi Ni gutya, ni ubutaha gutya. nzajya nubahiriza ibyo. Abantu ibintu byo kumubuza. Ihangane. Nzahora muri nihangane, nihangane, nzahore gutya. Zibongeyeho ngo bonyana gumva. Oya, ihangane kuva nkubwire. Ndabwira sinzi. Oya, ni ibintu byoroshye cyane. Niki se? Mbese ubwo nyine ntabwo nzabyongera. Nzabyongera. Bimaze kongera njyewe. Ibintu byo guhana gahunda wangira ngo uri mu yihe mikino kwezi? Njye ndumva utizeye ibyo nkubwiye nabi. Ndabyizera mu bice se byari byarabaye indirimbo. Mbese ubu nta nubwo ushimishijwe ko nyine ubu tuvugana nahageze basi? Yego, kuba wagize n'isaha ariko. Urumva yenda hageze ngo mwana urumva nyine umuntu aba yigomba. Videwo ariko urasa neza. Thank you. Urumva se bwo urumva oya nta no ukuntu umeze mu maso umwe uri kuza. Ikibazo urumva amavuta yanjye. Ikibazo cyawe cyari kimeze nk'aho ari icyanjye. Wowe nuko cyari kimeze. Ntiwumva se nyine? Urumva ikibazo ni ukuvuga ngo nubikora n'Imana ubwayo nyine akantu kameze. Nanjye hari n'ibihembo. Ikizamini. Oya, ntabwo ari ikizamini nyine sheri, urabona reba nk'ukuntu umeze. Umeze neza. Burya amavuta yanjye yarashize kandi nyine agashaka nyine nkiyitaho, urumva kugira kuri ubwo uri ukuntu aba umwera ibiki ibyo nabikunda. Wowe wumva utuje. Oya, ntabwo Ninde tuza. ushimira undi? Ninde ushima? Ni njyewe ushima cyane wowe. Oya, ari mwese ubwo. Njyewe mu gihe nashimye uko waba usa kose ntari. Oya, njye Niba biba bimbangamiye. Ese birakubangamira mwe? Oya. Hari isoko uriho? Oya, kuba nta siko ndiho se wowe ndeba. Oya, ntabwo biba bihagije nyine, nawe mba nkeneye. Njyewe ndabona umeze neza. Oya. Ese ibyo by'amavuta bigahura mwese ndakunganiye. Uri kumbwira amavuta mu buryo bw'ibiki? Ni 5000 byonyine umpa. Bitanu by'iki? By'amavuta nyine. Urumva nyine mfite makeya, nshaka kongera ayo 5000 urayabona? Zana ibintu by'amafaranga by'imbabarira rwose. Ntabwo yamuha. Nifitiye ibibazo erega, nawe mba mfite ibibazo ibibazo byanjye. byawe se urumva nyine. Sinkora buri munsi ariko nawe nifitiye ibibazo byanjye. Nawe mba mfite ibibazo byanjye. Kuba ngenda buri munsi nkora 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 ariko nawe mba mfite ibibazo byanjye. None se ahubwo Inzu ntiyishyuye. ko mvuze ibyo Amazi ni bikeya ko ntakubwira iki? Amazi ntiyishyuye, inzu ntiyishyuye, Ntabwo ndakubwira umuriro iki. ntiwishyuye, ibishingwe ni uko. Urumva? Ubwo rero ibyo byose biba biri he kuri njyewe? Oya, hari ibyo ugira, Hari utahe impamvu iwanyu, utahe iwanyu, njye nishyura inzu. Hari impamvu naza. Amatwi. Unyaka 5000, urumva se iyo mpamvu yawe Ayo rwose 500 mbabaye. Urayabuze. Ese Yabuze ese nyine. ubwo ikibazo ngiye None kukubwira ndayibagaho. uragikemura? Ubimbwira cyane reka ngo ayo 500, ayo 500 n'ibiki, ntabwo unyibagaho, ndayibagaho mubimbwira cyane se. Ibyo se ko bikunaniye, none ikinzanya urakizi? Si amafaranga se nyine ibyo 500. Oya, reka Ibyo nkubwire 500 rero. Kumumbwira 500 wagira ngo byabaye indirimbo ya buri munsi. Ubu se noneho ko nkutwite, ko nkutwite, ndagutwitiye, ndagutwitiye. Ntabwo ari imikino, ngenda gutwitiye. Urantwitiye, urantwitiye wowe. Ndagutwitiye nyine. Nawe ariko bibagiye ko iwacu nta iyo ngingo tutayigeraho kabisa. Umenye ko ibyo wakoze nyine hari icyavuye. Umenye ko ibyo wakoze hari icyavuye. Ntabwo bibaho ibyo bintu, urantwitiye, simbyumva neza nyine ukuntu uri kubimbwira wangira Ndatwite. Cyangwa uragira ngo nyumve. Ndagutwite. Humura, ntabwo iwacu wacu kabisa, iwacu iyo ndirimbo ntabwo itaba. Wowe utwite inda yanjye? Yawe nyine. Utwite inda yanjye se habaye iki? Ntabwo uri inzu umukobwa ungana nkawe, eh? Nese ko ari wowe nyine wakamfashije? Ngo ndagufasha iki? Kwirinda. Ndakugura ibyo Nese wikingira se? kubera ko nyine wowe utakambaye, urumva njyewe ntari kubyibuka se? Aya abantu ibyo bintu none nta bundi bubaho, wajya kwa muganga bakagutera urushinge rw'amezi 2. Izo nshinge njyewe ntazo nari kwitera. Urabuzwa n'iki se? Ubwo wari ufite abana? Wowe wari. Njyewe izo ubundi ndabyemera gute? Uri isugi se? Rwandebye tu, rwandebye ntanagwana 500, ahubwo ati umuntu ko amutwite nta soni wari ufite. Ntabwo twakoze njye nari kubikora. Oya, byari byakubaye nyine, wenda nari ntanidorose, wenda nari ntanidorose. Nk'uko umbwiye. None wenda nari ntanidorose, wowe urandebye tu, urandebye uravuga ati ngewe uriya mujene kamubyara atanagwa n'amavuta ya 500. Umva ubwo bwenge bwawe, ariko urumva iyo mind yawe wayumvise ukifata. Njyewe sinagwana 500, nta n'ikintu nihagarariye rwose, urumva n'akazi nkora byaho, ahubwo ati kamutwite. Ndakumva mu bizi. Nese Ndakumva mu bizi. njye nari Iyo twakoze ubimenya se tubishaka. ugakora ubwirinzi, iyo ubimenya ugakora ubwirinzi. Nese we kuki nyine utanyibukije nk'umuntu? Njyewe se, njyewe ko navugaga ati none urabimenyereye, yewe namuvuga ati urabimenyereye. Nese ntabwo wankundaga? Si kugukunda by'ako kanya si ibyo. Ni iby'ako kanya. Ni iby'ako kanya nyine birangira, njyewe ngo ibirangira. Wese uri uwa mbere, wese uri uwa mbere, urumva nturi n'uwa kabiri, rero kuba nakubwira rwose ati wapi, ni nta gitangaza Ungize kirimo. umusazi Umuntu hejuru si aho utari umusazi neza, aho utari umusazi neza, aho wifata wowe ukantwikira wowe wacu, wapi, ntabwo ari uko dukora. Nese basi nyikuremo. Ikuremo, ntujaho ukuremo, ntujaho ukuremo. Nabyo ntubyitayeho. Si ibyo birandeba iki? Si basi nagukeneye. Uko mumeze nkaho nakuze. Basi. Wowe gutya ndi kukubona meze nkaho nakuze ibintu. Uravugisha ukuri? Meze nubona ukuntu nabaye mu isura, ubu meze nkaho nakuze ubundi. Urumva? Uba wakwigira gute rero nta kintu Basi ndeba. nagukeneye. Iki ngewe ni nkaho ari ni ugupanga ibirangira man, njye niko mbona. Basi iyo ubona ko ari ibyanditse kuri Yiki wamariye iki? Wamariye iki? Njye no mu cyumba nyakuze. Rero ibiramba nishakira ubundi nta bindi byo kumbwira ngo ndagutwikiye se, ndagutwikiye, ndagutwikiye. Ese mwi Kigali umukobwa wese akubwira ngo urantwikiye ugahita wemera, wabyemera se? Nese ntabwo. Uzabona nawe mfite abana bo bagera hafi 100. Nese nyine nta bintu twakoze. Kubikora hano hano ndabikora, ibyo ngibyo uri kumbwira ngo ndagutwitiye ibiki n'ibiki, urumva hafi ibyo ni indirimbo n'amazi, iyo ni indirimbo maze guhaga. Noneho tuvugana wibagirwa vuba, ntabwo Wibagirwa ibyo nyine vuba. twakoze wisa uvuga. Ubu noneho ngiye kujya ubyemere, tunahuriye hasi nagusuhuza, ahubwo nurushaho kubwira ugende kabisa. Ariko Ubwo ngiye ubanza rwose wumve. byandenze, niba bindenze nta kintu wambwira, uri guta inyuma yawe. Aka kanya uranyihakanye. Nzi ndakwemera mu bikize wambyereye ku byishimo bya mwishose wenda Ibyo wambwiraga ngo urankunda. Ngo narishimye bya danger, wapi wapi. Reba se niba maze guhura n'abantu barenga 100, urumva ukaza wowe umbwira ngo urantwite, ibyo ngibyo urumva ari ibi. Ndetse biriya byose byari imikino. Abo tudayikina ni abahise. Abo tutayikina ni abarumva ibyo ngibyo ari ibintu birenze. We genda man, ahubwo iyi nzira yibagiwe icyo nakubwiye. Ndatwitiwe se, ndamuha iki? Ndamuha iki nanjye narahaga irindazi? So komeza utambaze tu. Nzakomeza nyine ibyo se urumva. Abasore mwabayemo bakuzakinisha uwo sinjye uri kunyumva? Ubwo bubwa bwanyu ubundi mwabaye mute? Wowe. Ntabwo ari uyu, ntabwo ari njye. Ututera inda wiha agaciro, ntabyo uzi, kosa ni iryawe. Byanjye gute? Hazabibona. Byanjye gute? Noneho turebe ingaruka wo zigeraho. Ikosa ni iryanjye ngewe rero, noneho we ingaruka zigeraho. Ni ukuvuze. Ni iryanjye tu, noneho ndebe uwo ingaruka zigeraho. Turebe nyiri ikosa, buri nyiri ikosa arabibwirwa Nta n'iki? kuki uri igicucu, ni ukubera iki? Kuki uri injiji ntabwo? Ntabwo uzi ibyo wakoze, uranyihakanye, urarambiwe nyine. Kuko nyine utwirutsemo tu. Genda utuze, nzahora nuko ngiye nzanahora njye numva ubundi ntakazahora uko. Numva nakwihorera gutya. N'ibyo Kuko wakoze. Badafite ubwenge, badafite ubwenge. Badafite Unyisinjije kuko ubwenge, umaze kundeba. Bameze nka zigizag, bameze nka Nyine zigzag. unyise ikigoryi kuko nyine umaze nyine kundeba umpazi. Uri injiji, nta gitangaza kirimo ibyo ngibyo kubura. Ububwa bwawe ni ubumeze bute? Ubwo bwanjye? Ububwa. Njyewe? Wowe uri imbwa, uri kunyumva? Uri imbwa, uri imbwa icotwa gusa. Uri kurengera. Ni kurengera, niba itari byo nzagukorera komando se. Aujourd'hui, aussi, c'est-